tubaha ikaze kuri televiziyo ikubitira ikinyoma hakubuye abaryanku na TV. Iyi ni televiziyo y'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu arimpe baryankuna. Ikiganiro cy'uyu munsi ni gisanzwe kuko kigaruka ku butumwa bw'umuburo n'impuruza abaryankuna batanze hirya no hino mu mujyi wa Kigali. Ni impuruza yatanzwe mu murongo w'impinduramatwara gacanzigo no kwihutisha iyi mpinduramatwara. Muri iki kiganiro turabagezaho ubwo butumwa uko bwakabaye n'uko bwakiriwe n'Abanyarwanda b'ingeri zose mu mujyi wa Kigali. Ngenduwe la Sandra, nimujye kure. Kuri uyu wa mbere tariki ya 9 Gicurasi 2022, abaturage batuye umujyi wa Kigali bazindutse basoma ubutumwa bw'umuburo n'impuruza bwabagejejweho aho bari hirya no hino mu mujyi wa Kigali. Gusa kuko ubutumwa isho ry'abaryankuna ryabuteye imboni, reka tubanze tubagezeho uko bwakabaye maze tugaruke tuganira n'umwe mu bayobozi b'urugaga adusobanurire byinshi kuri ubu butumwa. Ubutumwa bwa mbere bugenewe umujyi wa Kigali. Urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP abaryankuna ruramukije abaryankuna, abanyarwanda n'inshuti zabo batuye mu mujyi wa Kigali, rukabibutsa ko FPR Inkotanyi yabeshye abanyarwanda. Imigabo n'imigambi yaberetse igihe yarwanaga byabaye yamareshya mugeni atamutunga, maze ifata u Rwanda bunyago, abanyarwanda ibagira abaja n'abagaragu bayo, ndetse yibohoreza ubutaka bw'u Rwanda, abarutuye n'imitungo yabo ibigira umutungo wayo. Abagerageje kuyereka ko ibyo ikora bidakwiye barishwe, abandi barafungwa, n'abahunze barahungetwa aho bahungiye. Hashize igihe kitari gito abaryankuna bamuritse impinduramatwara gacanzigo nk'umuti umwe rukumbi w'ikibazo cya gatebe gatoki y'ubwicanyi buhora hagati y'abavandimwe n'ubuhungiro abana b'u Rwanda bahora babisikanamo. Muri iyo myaka yose FPR yishe abaryankuna benshi, abana beza b'u Rwanda bazi ubwenge no gukunda igihugu, intiti n'abanyabugeni. Kuba FPR yarishe abaryankuna b'umushumi, abandi ikabafunga, abandi ikabarigitisha, ikabashyira aho batabasha kuvuga no gukora, ntibyabujije urugaga nyarwanda guharanira igihango cy'igihugu kwiyubaka, rukaba rubazaniye ubutumwa bukurikira. Urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu rurahari mu Rwanda no mu mahanga, rukunda u Rwanda n'abanyarwanda, kandi ntirushobora kuryama ngo rusinzire igihe igihugu kikiri ku gacuri. Ruracyatsimbaraye ku mpinduramatwara gacanzigo, kandi uko FPR yongera ubunyamaswa niko urugaga rwongera ubwenge, ubushishozi n'ubunararibonye, kandi rukongera abayoboke. Abanyakigali bose barasabwa gushyigikira ibikorwa by'abaryankuna n'ibindi byose birwanya akarengane bikorwa n'abanyarwanda mu burenganzira bwabo nk'ibyo tumaze iminsi tubona. Abanyakigali, mwe mutuye mu mujyi muturanye n'ubutegetsi, nimwe mushobora kubwiyama mukoresheje uburyo bwinshi iterambere ryabahaye. Mwibuke ko mufite inshingano nyinshi mu kubohora igihugu. Inkubiri y'ibikorwa by'akarengane bikorerwa abanyarwanda nko gufungwa, gushimutwa, kwamburwa amasambu n'imitungo, gukozwa isoni, kwicishwa inzara, gukoreshwa uburetwa budafite akamaro n'ibindi, mugomba kumva ko ari iterabwoba ryerekeza ku matora y'ibihumbi 2024, kugira ngo amatora azasange nta ushobora kuvuga no kunyeganyega, ndetse n'abashobora kwiyamamaza bose bazabe bafunzwe cyangwa barambuwe ubwo burenganzira. Abanyakigali bagomba kwicungira umutekano batabarizanya, igihe umwe muri bo agiriwe nabi bakegera abaryankuna, impinduramatwara gacanzigo, bagafatanya mu bikorwa bikombamo nkokora gahunda zose ziteranya bene kanyarwanda. Muri iki gihe gikomeye cy'icyunamo, igihe cyo kwibuka abacu bishwe bunyamaswa mu mahano yagwiriye u Rwanda muri Mata 1994, no kwakira inama ya cogamu
izabera i Kigali mu kwezi gutaha kwa Kamena mwaka w'2022. Urugaga Nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP abaryankuna rurashimangira ko amahano yagwiriye u Rwanda mu 1994 areba Abanyarwanda bose kandi buri wese afite uburenganzira bwo kwibuka be igihe ashakiye no mu bushobozi bwe ntawuhutajwe. FPR igomba guhagarika akarengane ikorera Abanyarwanda bose harimo n'abacikacumu b'1994 Abanyarwanda bashimutwa bagafungirwa ubusa bagasenyerwa bakamburwa utwabo bakicwa hato na hato n'ibindi bibi bidakwiriye ikiremwa muntu. Inzego zose zigomba kurekeraho kurenganya rubanda zikoresha mu bikorwa byoreka imbaga byo gukuburara umujyi wa Kigali bagashaka buhake baza mu nama bakerekwa umujyi ubengerana bataza amaraso yamenwe n'abaturage bangajwe. Abanyakigali bagomba kwitegura shagum mu buryo butanga amakuru bwamagana akarengane bukubitira ikinyoma ahakubuye kandi buha ubunyarwanda uburenganzira bwe n'agaciro ke nk'umuntu. Ntidukeneye igisirikare n'igipolisi birasa abaturage aho kubarinda. Ntidukeneye ubutabera burenganya rubanda. Abaturage b'umujyi wa Kigali basabwe kunga ubumwe no gutabarana mu burenganzira bwabo bwa muntu bagombwa. Ntibakwiye kurebera uwo ari we wese uhohoterwa n'uwo ari we wese. Turasabwa twese hamwe kutazibagirwa Abanyarwanda basesenguye ikibazo bakanatanga igitekerezo ku muti ari bo Niyo Migabo Nyamihirwa, Ntamuhanga Kasiye na Kizito Mihigo. Mugire Imana y'i Rwanda ibarinde inzika n'inzigo. Ubuyobozi bw'urugaga. Kaneza, be Kane, enda jya kungurira isukari kwa Mariana. Umva mama noneho. Kwa Mariana, abakozi b'umurenge nibashyizeho ibigufuri bitatu bipima nk'ibiri cumi kimwe kimwe. Ngacururiza hano hatemewe ngo n'ubuziranenge ni ntabwo ngo yatinze no kwishyura ipatante n'umusanzu w'isuku n'uw'irondo n'uw'uburezi. Hari n'undi nibagiwe. Ye baba we, ni byinshi cyaho mama. Ngo yananiwe no kubaka inzu ibereye ijisho yo gucururizamo bahita bakubita ibigufuri. Ariko ubu butegetsi tuzabukamana yerara. Yewe zaba mbarira niko ubwo izo miliyoni Mariana yazikura he? Yamye yishabikira kuva akiri muto. Ubwo ntibamushubije ku isuka ntibirangiye. Noneho manuka ujye kwa Mutemberezi urebe ko bafunguye abarihugurira. Mutemberezi yala, mva noneho mama. Mutemberezi ejo baramufunze, umugore we na wa muhungu wabo mukuru bagiye kumushakisha, ntibaragaruka, ntibaramubona. Ni Mutemberezi gusa se sha mwana wa? Dore abantu agahishye. Baraye Rwantambi bicajwe hasi n'abapolisi. Ngo batinze gutaha, abandi bararira gusenyerwa, abandi kwamburwa ibyabo, abandi gufungirwa ubusa. Yewe, igihugu cyose kiraramuko, iri shyano n'indu zaryamurura ku Banyarwanda. Hari aho bizagera bibe ngombwa yuko kugira ngo twikure mu bibazo turimo bisaba ko hagira abapfu. Nihashaka hazasigara umuntu umwe, ariko tuzakomeze tube twe kugeza igihe tuzazukira. Abazabaho bazabaho ari abantu bacu. Dukomeje kubaha ikaze kuri televiziyo yacu kandi yanyu Abaryankuna TV. Nyuma yo kumva iby'ubutumwa bwatanzwe n'abaryankuna, twashatse gusobanukirwa byinshi kuri bwo maze tuvugisha umwe mu bayobozi b'urugaga. Bwana Mugenzi Emmanuel, tubaha ikaze kuri televiziyo ikubitira ikinyoma hakubuye. Murakoze Sandra, mbanje kugusuhuza cyane, ngasuhuza n'abanyarwanda bose badukurikiye. Nk'uko bivuze koko ndi umwe mu bagize akanama gakuru kayobora urugaga ruharanira igihango cy'igihugu RNP abaryankuna. Bwana Mugenzi, uri umwe mu bagize akanama gakuru k'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu. Mwatubwira niba koko urugaga nyarwanda ari rwo rwatanze ubutumwa hirya no hino mu mujyi wa Kigali. Urakoze Sandra ku kibazo umbajije, ati nimwe mwatanze ubutumwa.
ubutumwa rwose nitwe twabutanze kandi no ubutumwa twashaka kugeza ku banyarwanda tubabwira ko umwanya urangiye wo kurebera akarengane kabakorerwa ko ahubwo iki ari igihe cyo kutarira cyangwa cyo kudahora dutakataka ahubwo iki gihe buri wese afite uruhare yagombye kugira uruhare mu bibi mukorerwa no kugira ngo abyamagane kandi iyi nzigo ni yabaye karande mu Rwanda icike burundu murakoze none se bwa Emmanuel ubutumwa bwatanzwe hehe na hehe urakoze Sandra urakoze ubutumwa aho bwatanzwe mu mujyi wa Kigali wose ariko bikaba byagaragaye cyane cyane ko abantu babubonye cyane ari abantu ba Inyamirambo Remera Kicukiro na Kacyiru gusa umujyi wose wabubonye kubera amasaha bwatangiwe wenda hari abashoboye kujya ku kazi ntibabubonye ariko ubutumwa buracyahari hose mu mujyi wa Kigali bwose hose mu mujyi wa Kigali ukungana ubutumwa bwose bwabagezeho murakoze ni ukubera iki ubutumwa bwatanzwe mu mujyi wa Kigali ntibugere mu ntara zose urakoze ku kibazo kiza umbajije ati kuki mwakoze mu mujyi wa Kigali mwatanze ubutumwa mu mujyi wa Kigali gusa mu mujyi wa Kigali hari nk'impamvu zigaragara mu mujyi wa Kigali niho hari amakipe menshi y'abaryankuna cyane cyane ko ari bo bantu bamaze kugirirwa nabi n'ubutegetsi nibo birirwa bakubitwa nibo birirwa basenyerwa ikindi cya kabiri muri icyo gamu noneho bakaba bari kubacura bufuri na buhoro aho ibi bikomeje kuba byinshi ubwo butumwa rero bukaba bwagomba kwereka cyane cyane abo bantu bashinzwe inzego z'umutekano bagenda batumwa mu guhohotera abantu ko abaryankuna badashobora kubyihanganira ko ubwo butumwa hatazagira uvuga ko atabubonye ku yindi mpamvu ya gatatu cyane cyane ni ahantu hegeranye n'ubutegetsi ku buryo ibibakorerwa byose ubutegetsi buba bubizi kandi bubirebera ubwo rero bwagomba kuza kuba ubutumwa bwereka abategetsi ko ibikorerwa abaturage bose babiri bari kubireba kandi ko babahaye ubutumwa batazavuga ko batabimenyeshejwe ndabona rero izo mpamvu z'ingenzi nizo zatumye uretse ko bura makipe yose yo mu gihugu n'ahandi hose ariteguye hazagenda ni ukuvuga ngo niho habanje ariko n'abandi bose igihe bazajya bashakira ubwo butumwa bazajya babutanga ntagara aho honyine rero akazi karacyahari niba mwakurikiranye uko ubu butumwa bwatanzwe mwabonye ubutumwa bwakiriwe gute n'abanyakigali ye urakoze Sandra ati mwabonye ubutumwa bwakiriwe gute n'abanyakigali ubutumwa bwakiriwe n'abanyakigali neza cyane kubera ko hari n'ibigo bimwe bamaze kubona kuko byari amasaha y'abanyeshuri bamaze kubona abanyeshuri babuzanya ari benshi batangira gushyira abasekirite ku gigo ku buryo basakaga abanyeshuri basakaga ahantu hose ngo barebe ko bafite ubutumwa ubwo rero abantu bari bashonje ku buryo ubutumwa bwakiriwe neza cyane kandi n'impinduka muzazibona kuko abantu ngira ngo batangiye gutinyuka batangiye kuva muri cya gipindi cya FPR ubutumwa rero bwakiriwe neza cyane n'abanyakigali kandi usibye n'abanyakigali n'abandi nk'uko nababwiye hariya hejuru bashonje bahishiwe nibitegure turi mu nzira buri karere kose ibibazo byako turabizi mwiteze iki nyuma y'ubu butumwa kandi ni iki gikurikiyeho nyuma y'ubutumwa ibyo twiteze ni byinshi cyane cyane ko ubutumwa mu bipande byose cyane cyane ubutumwa nta kintu na kimwe kitarimo haba mu bategetsi bahohotera abaturage haba mu butabera haba mu basirikare barasa bagahohotera abaturage bakagombye kurinda twizera ko bagomba gutangira guhinduka bakamenya ko ibi amazi atari yayandi ubungubu rwose bagombye gutangira kumva abaturage bagombye gutangira kumva ko igihe kigeze cyo guhohotera igihe kigeze cyo kubwira abategetsi bakamira burungu ryo babwiye batabanje kubaza ko cyarangiye ubu rero uyu ni umwanya wo kubaburira tubaha impuruza za nyuma z'uko abantu tudashobora kurebera kandi ko igihe kigeze cyo gushyiraho akadomo intambara umunyarwanda rwana n'undi tugana ku musozo ni iki mwabwira abanyarwanda cyane cyane abatuye mu mujyi wa Kigali muri rusange inama twagira cyane cyane umujyi wa Kigali abo bategetsi b'umujyi wa Kigali nibo bashyirwaho bagatangira kuza gushyirwaho bahotera abaturage abo bantu bajyaho bakumva ko umuturage baramufashe bakumva ko umuturage ibintu byose baje babategetse ko bashobora kuza bakabakuramo ibyo bintu nibyo tumaze abaturage bamaze guhaga kubera ko ibibakorerwa mwarabibonye ejo bundi bashyizeho ikiraro cyakoze rekodi yo kumara iminsi irindwi
Ibi bintu rero ni ibintu bagenda bahimbahimba bashyiraho ko abaturage bamaze kubihaga. Ibi byo gusenyera abantu za Kangondo baraza bakagusenyera mu gitoro bakagutara bakabisha bazana ibintu bibengerana. Ubu hari ikibazo cy'uko ngo bashaka kuzana impunzi ngo bazikuye mu Bwongereza kugira ngo bashyira mu gihe babuze aho bashyira abaturage. Hari abaturage bamaze imyaka igiye kurenga itanu baba mu kirere badafite aho baba, ariko ngo bo ngo bagiye kuzana abanyamahanga ngo batuze ahantu. Ubwo rero ubu butumwa turagira ngo dukangurire abantu bagomba kumva ko abaturage babirambiwe. Ibi rero uyu ni umwanya wo kubaburira, tukababurira bwa nyuma, tukababwira tuti umujyi wa Kigali enough is enough. Ibi bintu abaturage babakorera birabarambi, kandi abaturage nabo bagahita batangira kugaragaza ko ibi bakorerwa bibi birambiranye ko bigomba gushyirwaho umusozo. Murakoze. Ndabashimiye cyane Bwana Emmanuel Mugenzi, kandi twizere ko n'ubutaha nitubakenera muzaduha umwanya. Aha kandi nto dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi, dushimira cyane amatsinda y'abaryankuna akomeje kwitangira impinduramatwara agacanziko. Nshimiye kandi itsinda rigari ry'abaryankuna ryadufashije gutegura iki kiganiro n'abamfashije kubagezaho. Mugire amahoro n'imigisha y'Imana.